Reka tubyemere, mituweli warayishyuye, none niyo imyanda mu rugo. Nanjye ndakuburaga, wabaza umugore se ngo isuze ndagukubura bino byose aho mumumbarize amaze icyano ngaho. Ibintu byose ntubireba, ntiwanamubwira ngo afate rumwe. Nje ndahingaga, ndamubwira akankambya agahanga. Ahubwo nje muyobozi nimuvana mutamujanye, nanjye ndamenya ko nari umugabo mw'uru. Wa mugani buriya mu nzu wabimeze. Umva nkubwire, mituweli iratabara ntabwo ivura. Amafaranga yose nagakigodera kandi rwose yaragagurishije. Nanamwe murebe uyu mugore kurongora uyu uyu mugore, nanamwe mwirebe ansohokera mu rugo mugende mumujanye iyo shano. Ariko se madaka mvugisha akabi gaseka nk'akeza, ni ukuri kw'Imana. Reba ukuntu hano hantu none reba bitatu uruteka. Uranjana haba hameze hano. Uranjana he? Ishano uyu mugore dore n'ibiyiko byose yarabivunaguje, ari guhangana nabyo. Bigiramo uruharera. Muyobo. Reba isahani do ni ubukozo. Uyu muntu yamujyana ku murenge rwose. None se tuzadukana hano gukora isuku? Murakoze kuza. Nta munsi n'umwe tuvuga ku isuku isuku. Koko wa mubyeyi byibura nimba nanjye mundebere uyu mugore ngo uru rugo rwaha. Munazanye abagore. Ntabwo ujya usura abagore bagenzi bawe ngo urebe ukuntu mu ngo zabo baba bakeye. Urugo tugomba kurukurikirana cyane. Ndi kubona harimo ibintu by'ibibazo cyane. Nakwisubiraho. Isubireho rwose. Uje kwisubiriraho iwanyu. Naje kukubura iwawe amatafura ndagiyogereza. Aje kukubura iwawe. Reza wamukase mwanshi ibi bintu mbigabanya, ndabona bimaze kurengere, asanga harimo n'inzoka. Ahubwo se uri kugira ngo uramukase wakata ibi bintu, reba ukuntu bimaze kuba. Utabikata se n'umuhoro ntabwo wabikata. Nzi umuhoro ariko nyine. Mwiriwe. Nta kibazo. Mumeze neza. Tuzanye hano n'ikibazo kigira ngo tugiye gukangurira abantu igihe cyo kwishyura mituweli, ndi kubona cyegereje. Uwo twari tuje kubareba. Sari ubwo kirajya mituweli sinzi ko yishyurwa ku ya mbere z'ukwa karindwi. Ese ubu haraburika. Ubu haraburika. Yego. Si icyumweru cyonyine kiri kubura. Ndakeka ariko twe twarayishyuye. Mwari mugize neza kudusura. Twarayishyuye. Twebwe byararangiye, ubuse kari ukwishyura kuri telefone ko cyakemutse. Arishyuye ariko ikibazo ndi kubona gisigaye hano ni intuze. Kubona harayishyuye. Yego, ni byiza kuba mwarishyuye mituweli mwebwe murabisobanukiwe. Hari abantu batabisobanukiwe neza. Ni byiza cyane rero kuba mwebwe mubizi. Urabizi ko ukuntu umuntu arwara akajya ku bitaro atarishyuye mituweli, ugasanga bamubara 100%. Ariko iyo ufite mituweli birakorohera cyane. Iyo wumva ugiye kubyara, iyo wakoze impanuka wishyura 220. Urumva amafaranga ntabwo ari menshi, baguha imiti yose ishoboka n'idashoboka. Ariko ibyo ntabwo nari mbizi, kubona hanze mituweli gusa, ibindi ni uko. Ni byiza cyane kwishyura mituweli, niyo mpamvu turi kugenda dukangurira abantu kwishyura mituweli. Igihe cyo kwishyura mituweli cyageze. Hari abantu benshi bumva ko mituweli nta kamaro imaze, ariko umuntu urwaye ntabwo bararwara rero buriya amenya agaciro ka mituweli. Niyo mpamvu rero twari tuje kubashishikariza ibyiza bya mituweli, mbese nyine namwe mugende mubibwire n'abandi. Ubura kubwira munywanyi wawe. Uriya. Oya nawe namubwira niba atari yishyura mituweli nawe yishyura. Ubura kumubwira yewe. Urabageze ngo ni ugupfa kumwogorora. Ejo bundi narabimubwiye ukuntu yansubije. Ngo amaze imyaka 5 atarwara, ngo bamaze gutanga ibihumbi biri kugera muri 10 na bingahe, 15. Noneho wakongeraho n'ay'umuryango afite. Ngo ni ukurwara ni ukubaho. Oya agomba kuyitanga nawe agomba kuyitanga. Ariko wenda ubwo bazindutse gutya biriwe bari muri ibi ngibi, naho wenda barahagera bagashaka imiharavumba ngo barakira. Ibyo nabyo nyine ni ukugerageza, ariko iyo biba byiza gushyira mituweli ukayishyurira ku gihe, ukajya kwa muganga bakagufasha. Oya nabo nibabyumve bakangurire n'abandi. Ariko nyine mukangurire namwe abandi, dore turi kugenda nyine buri rugo rwose tuzenguruka tubakangurira. Mugere no mu bubari. Ahubwo ako kantu mugere no mu bubari naho turaza kugira ngo ndabizi umuntu abona icupa ariko akabura ya mituweli kabisa. Ni benshi nzi pe. Harya hano turi muri uyu mudugudu? Mu mudugudu wa Kakiyaga. Kakiyaga. Umurenge? Umurenge ni Busonza. Umurenge ni Busonza. Akarere harya? Akarere narakibagiwe, barega bafite ibintu byinshi. Umudugudu ni Kakiyaga. Akagari? Umurenge ni Busonza, akagari ni Busheke. Samu murakoze cyane rero kuba mwatwumvishe mwaduhaye igihe cyanyu, murakoze natwe tukadukomereza ahandi. Tugira n'umuziye ndego sawa. Ngirira sawa. Wabatesha mutwe nabo ntibajya baba. Ubure kubwira mubanyi wawe usigaye warigize ntuzamuti nzamurihire umwana wanjye. Cyakoze nk'ubimane kapfasha we bakamugera. Nukuri none se reba ari kuwivugishwa nka maze imyaka 5 atarwara, niba atarwara ubu wasanga abana be barwara. Bagenda bo baramusanga kwa Jean Marie yemwe bari kuyirisoma. Oya ibi ntago ari byo pe, nushaka ubimubwire. Nereza uramuhora ariko biravuga. Pe abyiteho ibintu bya ntabwo biba biguteye isoni. Isoni se none nje ndi umugabo. Nyine genda umereze uwo muhoro nikoreye ibyo ndakora. Hano we mbega izuba, akazuba kararyoshye gateye ubute n'ahantu hakuburara nta mbaraga nifitiye kandi nicayeho gake. Notona amaranyica nigize umuntu wagiye mu murima agasiga mpennye imyenda ahenutse nicaye aha, nta gukubura nta guteka. Mana umunsi undengere pe. Komera cyane umuntu kuzina bakagusiga ujyana. Umuntu kugira ngo ari iki? Uzi nisangaye? Ntabwo mbizi. Ego kubura byakunaniye. Ibisheke mu muryango. Abo si ubyinyiza neza mu nzu. Hano mu bikarede nakuriye mu mwana kugutanga yubishira mu nzu neza no mu misango. Kumva nimereye neza. No kurongora bose nko kurongora icumi. Ati wakora. Ndwaye pe. Mbaraga mfite. Indagira. Ngabona uwo umugore umuntu yaza. Yego wamana cyakora yose. Yewe sha agamakosi taragara mu makosi taragampenze. Ibyo bintu bishaje wagiye kwegaguza se byarahongaguritse ntiwamenya uko bimeze. Nshaka kugira ngo umuhungu wanje mwubake. Kuko ibintu byo ikositara imwe nukuza imbere indi kositara zaza inyuma. Imwera cyane rwose. Dore ni zazindi za kera. Ubwo se iki kintu uko campaye ihongotse nta nta kimwe kinde biri kusitara nzima. Nyine nanjye nibyo ndi kuvuga uri kwirata ngo byaguhenze ibintu bitaka shyira hirya yo hino. Ah. Hobi yanarayubaka sha nabonye na kiriya cene ruhara kizi kubaka. Yukunanirwa gushaka abafundi bazize se uriya muntu azubaka inzu imeze. Azayubaka sha. Matayo urongera kuzana iryo taka ntabwo urongera uzana itaka ryinshi. Uje uraza uri kwikorera ryinshi. Amafaranga aba agavunye umuntu. Tuye yikorera itaka ntabwo uba uri kureba. Umenye ko amafaranga aravunaga. Ariko saa sita zimaze kugera barananiwe baranashonje ukoresha amafaranga utarabishyura gute. Ubwo rero tofiri cya tuntu cyose arakirangije kugikata. Uko abafundi bose nshaka kugira ngo ubyuke barakora. Kumwibwirira. Ari kugira ubwenge cyangwa ariko ubwenge bw'abagore sinzi iyo bubaga. Urambwira ngo nta no kumukanga gatware uzi ngo natamuganga gatware biragenda bi. Uko wicara agenda umwibwirira. Ariko mwakagira ariko warasaze. Je ndakubwiye ngo rirataka barareba nari kasi. Ubwo mbwira ngo urara uri kasi. Oya. Mbwira tofira arangije kuri kasi. Noneho Fabien we na Pati. Amafaranga yabo rero nyabahe. Kigira amafaranga yabo. Amafaranga? Wareba kumweko. Ubu za amafaranga. Wayashizeho. Ariko urasara. Uri gukoresha abantu utarabishyura rero ngo nkore ku mwego. Urabishyura nyokora mubwira yaguye. Arenje naho ukoreraga menshi ninde? Ni ubwo nijye wabahamagaye. Kiriya cyana cyagiye. Kumumbaza se ko nsanze njyenyine. Kibwire cyiza kibishyure ngo bashaka go kujya. Uze gutukoresha abantu utari bubishyure. Bateka ibidodoke. Ubwo se mudugudu hari akantu yari yagirara. Ntaco. Urebe na mudugudu. Mubwire sha. Komera ruhara. Uri kumanuka. Sawa sawa. Naho ubundi bose barabose ubabwire. Ubwira nuriya murumuna wawe ejo azaze gukora ikiyede. Ikintu nshaka kugira ngo ejo bayitangira inarangira amatafari garahari. Yure kiriya kintu cyose nakizanye. Ndetse ndazanye n'abatekinisiye bo hanze. Nawe wakoresheje nturi kubaha amafaranga yabo. Ndazana abatekinisiye bo hanze. Kugira bahe make make. Wayampaye se yo? Make wayampaye. Wajana kiriya gitoki. Nari kuva mu gitondo n'ubu nasicaye aho ngaho, nari kubona kubura hano hantu. Nakubwiye ngo ntabwo kureba ukuntu izuba rimeze ariko ndarwaye. Ntabwo meze neza. Ajyanye mvuye. Nakubwiye sindahashinzwe ngiye nshinzwe kumenya. Mvuye guhinga atari ku izuba ngaha imvura yagwaga. Ibyo ni ibyawe rero mbabarira. Ntabwo uri kunyumva nanjye sinkeneye kukumva. Ubwo rero tutari kumvikana. Tubane amahoro. Nuko gukora bisigaye byarakunaniye no gukubura byakunaniye. Unazanye amaguru. Cyakora umva kandike guterana nawe amagambo. Ambenye igihe imbere nshaka mba ndi kugorobereza pe. Mwiriwe. Yego. Ntabwo mwiriwe. Biri mu nka. Naho najyanywe mu nka. Muramushaka? Mwese nko mu rugo twari tubakeneye. Turahari mwatubwiye. Turi kubona wowe ni ngombwa nawe aze. Araje. None se ibintu bya mituweli kiri muri muzi. Akaretse kuntunaraho. Ngwino bareba ariko. Ngo umuntu agiye kujya akabura aho bivuga. Mwiriwe muze. Ego. Bra. Ndi buriya ibintu umenye ko turabirarira. Bra. Kumera abayobozi ni gushaka iki? Ko turabakangurambaga. Turimo tugenda dukangurira bose ikiza cya mituweli. Naramubwiye, narakubwiye. Kandi ubu wasanga ataranayishyura. Ngo mituweli. Mituweli. Ndayishyura ngo bitange iki? Ngo bitange iki? Iyo umuntu agize wenda nk'ikibazo biramworohera kujya kwa muganga gufata imiti. Mama siko mituweli najyaga ndwara, waje kwantuza. Manuka kwa nibi. Wagiye wumva ibyo bakubwiye. Okay, gatuma tukubwire urumva icyiza cya mituweli n'ikibi cyo kutishyura mituweli. Yibwira ngo imarire iki cyo mbwira. Icya mbere, iyo umurwayi arwaye afite mituweli biramworohera ku bitaro, ntabwo bamuca amafaranga menshi. Ko narwaraga inyungu nayikurahe? Bose wakumva ibyo bari kukubwira. Naramubwiye yarananiwe. We ntiyarwara. Umugore wanje tumaranye imyaka 19 arwaye rimwe. Amuvuze iki? Ibyatsi. Reka nuko umushakira ibishikashike umuharavumba byaba ngombwa kwitwaza urwiri. Iyo niyo miti se. Cyane rwose zirakora. Wenda hari mwe yabumva yarananiye. Ese ko mubaza. Nk'ubu ngubu muri bari abana banyu. Hagize umwe nk'ujyana icyo ashobora agakora nk'impanuka. Nabwo wamuvuza ibyo byatsi. Bo cyangwa ntari umutaye tuzayivugana waraye kujya. Kurya ntabwo birusha ibyo tugiye kukubwira. Ariko ubundi mwe mugendaga ruko umuntu agiye kujya no mwishuzaga mituweli. Kuva mu gitondo turi kugenda kugera amasaha none se wowe uturusha ubwenge cyangwa wowe uturusha bako muzanira ikijumba cyangwa ndigira ngamumbwire. Ibyo bari kukubwira. Ubona dushonje ku buryo utubwira ngo ajye kuzanira. Nyiracyo ngambwira mituweli icyo ndayimaze. Nibyo ko nuguteganya igihe yuko twabivuze mu ngo zacu. Nese muze. Hagiye muri kugira abantu barenze ubu. Wenda reka nkubwire sibyo. Ngubu sahize ukoze nk'impanuka bisaba kugira ngo ujye kwa muganga. Ukenere nka ambulance gutwara. Yagenda bite. Ni ntarwara nzabe iki? None se arumenye ko biza muze. Arumenye. Murabo kuntera iki? Indwara ni ikintu cyiza gitunguranye. Kurwara kuntarwaraga ntumbagaho maze imyaka 87 sindarwara n'umunsi n'umwe. Urumva no okay reka tubyemere sibyo ni byiza kandi kuba utararwara sibyo ariko se abana bahe ko rubaga impande ya Murembe ako muze reka shana abo bashaje barishakiye ndashaje nta kindi kintu nyiramye. Ibaze ko ufite umugore mwiza nk'uyu nguyu kumwishyurira mituweli ya bitatu bikakunanira. Urumva icyo atari ikibazo. Bitatu. Kandi ugiye muri farumasi ushobora kuba utanze nk'ibihumbi 15 na 20. Bitatu harimo imifuka ingahe y'ibijumba. Kubarira mu byo kurya n'urwara uzivuza ibyo bijumba. Muze murishura mituweli. Ariko uranyumvisha ngo ari kumbwira ibiki? Mituweli ni uzayishu. Abagabo barabwira pe. Madamu ubu ngubu ugira umutima utuje. None urukumva ibintu bya mituweli ntayo nzishura kuko kubukura murambura kuza ngo nishure mituweli. Unarwaraga cyangwa uyireke niba ifitiye akamaro we ntukajye udukanga. Uri igikisi. Cyo nigendere ma. Ahubwo mugire vamwe mugiye. Baramuze nkubwiye. Wafunga umutwe utawufunga. Iyo urwaye ku bitaro wishyura 320. Yego? Mugende sha. Nzabishyura miliyoni. Nzabishyura. Ibitoki mfite ntaburamo amafaranga yo kubishyura. Iyo ni inzara. Ahubwo murukuntesha pe. Ngaho genda unundwe mbese genda unundwe. Ngaho murabona. Ibyo si ibyo bwendera. Undi umuntu yarya impungure akirirwa ariko koza amasahani ataguhanagura byose biravaho wambyiro kandi ndi washano aho uri kubyuka uri kunyabiza ushaka iki? Mamazi ni inywere ntawe uyobewe ko nitwa kandi ndi muri y'umudugudu. Mamazi ni inywere kubyuka uri kunyabiza rero amazi kuyafata aho aba ari ubuhazi ndayabosha umugozi Tanzania gute kombe ni kukinywera mu kwezi kugashira nkabona nta nubwo gisa nabi Tanzania amazi ushaka kandi Amaso warumbajije ubashira kunzanira ibiryo nirira. Akira ufate neza hano harapfumutse urafate nawe. Fata neza dore naho harapfumutse. Fata neza. Kuko si byose naguze warabigurisha ngaho bisubije iwanyu. Mbabarira nicyo nacyo sinzi uko nkibonye pe. Ukora umuntu kurya impungure gusa ngo kose. Akusa umwenda vara gukora igigo cyo wakinyweramo. None nawe gawo. Sutabye amazi. None nawe gawo. Cyane umugore w'igicucu gusa. Bazwe nkura mu safuriya kugira ngo no mwiki kintu kimeze gusa. Nta kibazo. Umwanda urandenze pe. Amazi sinyagura. Menye ko yarahingutse anakareba. Koza ni sahani man. Uzanye n'umuzima birabiyoga nibyo bikwishyura ugurana rugutsinda. Ewe data we ega imiti ewe. Aguha ibintu bingana gutya ku mafaranga angana kuri 25 nenze ngo ndatanga. Bite? Bite? Ni meza? Rero mvuye kwa muganga shaho ni narembe. Ibyo ndabinywa ni mugoroba. Nene yuri we uvuye hera? Waje ryari? Ayo nka data iri nkoko se kandi uguze kinkazi. Ushaka umuti? Ushaka umuti? Nguhe? Nguhe umuti? Nawe urarwaye? Nawe urarwaye? Aya, genda ufate inkoko. Uyu mwene yuri se kandi waturutse he kandi? Naje kureba abandi bana buriya. Yesu we nari mfuye. Ngeze ubwo nsanga utariho nibajije iyo wagiye reka da. Mvuye kuvoma nta mazi gari garimo. Akiranshirira ku meza, sinzi ibintu bimbayeho ra. Uzi amafaranga yose ni natwaye? Ni nkaho yose nyagaruye. Ibyo abantu bageze hano bari kuvuga ngo ni ukwishyura 25. Mbonye ahubwo mbahaye 5000 ndi kujya baravuga ngo ndabongera ndireka da. Ibi biti byose 25 yemwe niyo banciye. Ngaho reba ubu wasanga uriya mugabo atarishyuye mituweli mu by'ukuri. Akazi kabone barwara nibwo bazamenya icyiza cya mituweli. Ndebera izi miti zo baguhaye cyakoze zirahita zigushya. Ubwo nkweyeho 2 na nimugoroba ndongera nk'izindi 2. Harimo n'ibindi ndanyweho n'ubundi nimugoroba. Nabibonye. Yego mana. Biciriraho ku meza. Nze mbibika ariko kari byiza birabira. Ubwo waba utishyuye mituweli ukavuga ngo uzishyure iki? Ako nyine pe nari nanabikubwiye pe. Nari nakubwiye ko ari 220. Naka. Ako n'ubundi nta kibazo. Ari 220. 3000 ku mwaka wose nta kibazo ariko. Nuko kurwara ari bibi. Ari nk'umuntu ari nk'ibintu byiza waza urarwara buri munsi. Ewe. Ajyayo 220 200 Ako nibyo byiza. Ubuze iyo miti? Ubuze amafaranga mba ntanze? Muri farumasi yemwe uba wishyuye nk'ibihumbi 10. Yego. 10 gusa sinzi. Ntabwo mba muze gutanga 25,000. Ariko ngaho reba panga rasi uri hariya. Panga rasi jye namuhendahendeye cyakoze. Reka da niyo anafite n'amafaranga namubwira mwa mugabo we mituweli bimeze bitati ngwino nkugurira icupa mituweli ntoyimbaza ati oya uriya mugabo ugomba kumushishikariza gutanga mituweli. Ariko ibya pangarasi ikibazo ni uko na n'ubundi azavuna umuryango nyine iyo umuntu yarwaye. Uriya mugore we yaragowe kanze neke igikoma vuba nyine pe dore wasanze hari ubwo vuba nkahubure vuba vuba ndikumva none iki kizuba nacyo. Ana nicaye mu gacucu. Bari kuyishyura neza tugere na hano kwa Tontoma turebe. Mwiriwe aba. Mwiriwe. Ntabwo ukuntu hasa. Sano barahaba cyangwa ubwo barimutse. Mwiriwe. Mwiriwe. Ko nawe wafunguye. Turabona abantu babaheko. Mwiriwe. Yego. Kwishyura mituweli koko. Mbega umwanda. Umwanda koko. Umudugudu. Mwiriwe. Yego. Madamu uri aho? Musuhuze bano bantu. Yego. Meze neza. Meze neza nta kibazo mfite. Ewa, ameze neza. Ahubwo twamu tuzindukiye byagenze. Mwe nawe wumva tuzinduye. Mumbwiye ndi hano nta kibazo. Uri kumva? Ko ndi kubona noneho ubuyobozi bwose bwikoze bw'umudugudu. Umwanda se kuko wishe amagambo. Ni ukuvuga ngo ikintu cyari kituzanye hano nyirizina tuje gukangurira abantu kwishyura mituweli. Ariko mituweli arayishyuye. Mbega umugabo. Umutima. Ego mahanga. Ntacyo nabasubiza. Mituweli wayishyuye kuva ryari? None arayishyuye. Sinayaguhaye. Wampaye amafaranga. Kakamiza wampaye agati. Agaki. Ibyo tubyare ikizo cyane cyo birakiza. Niba mu gitabo tubona umuntu arishyuye ngo umugore niba yarayariye. Ariko nanone yabahaye. Nta kibazo cya mituweli dufitanye, sinzi ikintu kibazinduye hano. Ndi kubona haba ngo mutwara Mituweli yabahaye mwe muri kuzindukira umuntu nk'umwaka umuje gukora iki? Ese byibura mwabanje mukatwumva, mukakuturusha amakaye nubwo turi mu rugo rwanyu. Mutubwire ikibazanye, mituweli Ubu twarayishyuye. ikibazo mituweli ko twayishyuye. Nta 6000 hano byatunaniye kubitanga. Mutubwire ikibazo nyine. 600 ni amafaranga make. Twe tuje, urumva, twebwe turi abakangurambaga. Buri rugo, nta rugo tunamwe turi gusimbuka. Tukagenda dukangurira abantu kwishyura mituweli, tukabwira ibyiza bya mituweli n'ikibi cyo kutishyura mituweli. Ubwo rero nyine nta rugo na rumwe turi gusimbuka, turi kugenda, waba warishe waba utarishe turi Urugo rwose kubikubwira. turi kurunyuramo. Twebwe rero mituweli Ahubwo twarayishyuye. murampurukiye mu rugo rumeze gutya, nza niyambariye n'inkweto ifunze mu rugo rumeze Mwayishyuye gutya. ryari? Reba iyi Iyo myanda mwaka iri hano. mwarayishyuye cyangwa muri kwishyura umwaka ushize? Reka tubyemere, mituweli warayishyuye, none niyi myanda mu rugo. Nanjye ndakuburaga, wabaza umugore se ngo isuzume gukubura bino byose aho mumumbarize amaze icyano ngaho. Ibintu byose ntubireba, ntiwanamubwira ngo afate rumwe. Nje ndahingaga, ndamubwiraga akankamdaho agahanga. Ahubwo nje muyobozi nimuvana we mutamujanye, nanjye ndamenya ko nari umugabo mw'uru. Wa mugani buriya mu nzu waba bimeze Umva nkubwire, mituweli So muryango iratabara. mashyuka asate ko. Ntabwo Amatafuri rwose nagakigodera kandi rwose yaragagurishije. Namwe murebe uyu mugore kurongora uyu nguyu uva ngo uyu ni umugore, namwe mwirebe. Nje ansohokera mu rugo mugende mumujanye iyo shano. Ariko se madaka Ariko cyakora mugisha ingo ziragira. akabigaseka nk'akeza, ni ukuri kw'Imana. Reba ukuntu hano hantu hasa, none reba isafuriya uteka. Uranjyana, Uriya mu uranjyana buriri bwawe he? haba hameze hate? Uranjyana, uranjyana he? Oya, Ntabwo tuvugishe Ishano y'umugore, dore n'ibiyiko byose yarabivunaguje, ari guhangana nabyo. Bigiramo uruhare ra. Muyobo. Reba isahani do ni ubukozo. Uyu muntu yamujyana ku murenge rwose. None se tuzadukana hano gukora isuku mu ngo zacu? Murakoze kuza. Nta munsi n'umwe tuvuga ku isuku, isuku, isuku. Koko wa mubyeyi, byibura nimba Umva muteye. Nanjye mundebere uyu mugore ngo Uru rugo rwaha. ngo nazanye abagore. Ntabwo ujya usura abagore bagenzi bawe ngo urebe ukuntu mu ngo zabo baba bakeye. Uru rugo tugomba Rero kurukurikirana muyobozi, cyane. aho Ndi kubona kugira harimo aho ibintu kugira ngo kuvuga by'ibibazo kubera cyane. umwanda nakwisubiraho. Isubireho rwose. Fata umweyo ukubura. Ujya kwisubiriraho iwanyu. Udusanga bimeze gutya ni ukuri. Najya gukubura iwawe amatafuri, aya matafuri. Twigendere, twigendere. Aya matafuri ndagiyogereza ajya gukubura iwawe. Turumiwe. Wagira ngo ni mu cyaro. Bababagana amagore. Aha cyakora Mana mbonye abanshobora noneho. Mbega umwanda. Ariko akagabona narakifatiye. Niba ngibi ntabwo nabizi utari wabyo, uramara kubyoza uratuja kwa nyoko ubona ntugire n'isuku nkeya. None agatumyeho n'abayobozi. Ewe. Tuzagaruka turebe ko mwikosoye. Turi kwisubiraho nta kibazo. Mbega izuba, muganga yange kumva ko yewe ikoma, ariko igihe naguhamagare ntabwo uri kunyumva. Ngo ndi kugutunaraho. Nakwibye. Ariko ma ubu ndi kugutunaraho. Ko ngiye gupfa se mama, aha zabona bataragutunaraho. Ibikize. Muganga mubwire ngo nkupe miti yange. Wari uzi ko ari rwa rw'ugiye kwikopera? Ngihaye 400 kirayanga, narayibwiye ngo 12 bisigaye ndahita nyazana. Aho kubwira ngo ishyura mituweli ukananira. Ahubwo ajya kundeberera agura kiriya gitoki ndebe niba kirava mu mituweli. Ndarembye pe. Ndicara hera. Sinzi niba noneho buracya. Akazi kawe, narakubwiye ngo wishyure mituweli urananira. Sha mituweli si uri kugira ngo Amukope. Umutakane kwangana gute ngo nicatse ngo ni 15,000. Uba waratanze mituweli yari 300. Akanini kamwe. Yewe. None jya kwahira bya Ariko byatsi. ndapfuye neza neza tu. Jya kwahira ibyatsi. Nizo ngaruka zo kutishyura mituweli. Sha ndapfuye neza neza. Ni akazi kawe. Ndi kwituma birebire wajyana umugozi ndi kurya. Jya kwahira bya byatsi uhora. Ndagerayo. Ntabwo se wangira. Cacana cagiye he? Aho uhari. Banza yagiye kuzirika intama. Cagikobwa. Aho ntawe. Urugo nta muntu uriyo. Ubwo ninjye wari uhari. Jya kwa Ndoro bwawe nzanira agacupa. Harya ariko karamvana. Yako. Jya gushaka imiti. Sha. Ubu nsubiye kuri we. Yewe ndagerayo. Aha. Ariko. Agerayo. Umuntu bamubwire kwishyura mituweli yigira ashwi none ngo ndapfuye twabaguhambe. Nabwira ngo umuntu aramara muri wese amasaha 5 nta musarani abonye. Njye ni akazi kawe. Sha akitwa gatoke kose ndakagurisha ziriya mivovo. Ndebere kanyoni ararara zijanye. Kare kose se wari warigeze. Kuko kutishyura mituweli. Kwanga kwishyura mituweli uri muzima impiswi zirakurembeje. Ubu ndayishura ta. Kuko karabaye kambe mbe ngiye kuryama.